Aha, umuryango wahemutse uzisanga mu rubanza, nawe mugira nabi aziturwa ineza. Life story. Nyagasani mfasha, Bible kubabwira, kuri uno mubumbe wandujwe, mvuge iki, umwana w'ikinege, umwaka ni 94, aho ababyeyi bamvuyemo, nsigara ndi uw'umwe, manganye n'ibibazo by'isi, dore ko bamwe na bamwe, bazanye agatotsi muri mind, bayigize yaba ku ngufu, ntibamenye ko sometime gashobora kubima, CE, wampere papirone, mfata fo nkundura umamo, ubu ntacyo niwambeshya narakuvumbuye, family wateje urwikekwe, bifu mu miryango, ntawerekana inyinya, kizembura muhindura, yangu wamwibarutse, amafaranga menshi ateza ibibazo. Kamu nita kema minupila chariho, byose nkabikesha Uwiteka, kwiga ishuri nitabaje correspondent, abo twiganaga babazaga muri kepo, abo twagendanaga bamvamo, ntanzika, action yanjye nkesha jiga, ibiporoza bikama insigi zivuye ku meza. Igikoma kitarimo isukari morning, life ikomeza kumbera nka gereza y'umwijima, ariko nkomeza gukura target ari make train, money, ntamenya by'ururimi, akajunja Monteho, na rwango rurimo, mfite byinshi naciyemo, so nakwanga ahubwo akwita nabi, tubyize u Rwanda, ihanganira imibereho ubayeho, byose bizashira, Elvis Ojizi, yabivuze ukuri, ntanzika, imbuto y'umugishanira ku giti cy'umuruho, tagi life izashira, nawe umenye aho bwirageze. Nta umenye ikiyihishemo, ibyiza biraza, n'ibibi nabyo birimo, agatinze kazaza, nkomeza gutegereza, nibaza, pet uko life yiwe izakomeza. Verifiye ishusho mbonera, y'ubuzima bw'agahinda, aho yanditse n'iriva, umuryango we wose, utunzwe n'ababyeyi be, nta rutamburira impfusha, batumiye umuryango, ndetse n'abaturanyi. Inzoga barasengera, n'inka nyinshi baragaba, amasambu n'imirima, babigabanya rubanda. Wibuke yuko wari umunsi mukuru ukomeye, wo kwita umwana izina, imihango ikomeye, muri kamere ya muntu, kuvuka, kurongora, ndetse no gupfa, ntiyari azi ibijya mbere, kuko yari akiri muto, umurongo uratonda, ngo bagiye kwita umwana izina, amazina nayo abura gica. Y'ubwinshi bw'abatumirwa, umukecuru uri ku kuri, kugakwa n'ikiwe ari icuma, amwita kami gakunzwe urumamo, aka gahinda, izina ni ryo muntu, no mu muco wa Kinyarwanda. Ibihe birahinduka, bisigana n'ubuzima, inkuba zikubita, irimbi rishinyitse, rishonje, tagatara ababyeyi ba peti, nibwo kimafia yishurirwaga mu nzozi. Abo ndetse bino true story y'ubuzima, uko buzakomeza nyuma y'urupfu rwa nyina, nk'umushumba wa life story, nibwo nandikaga ino verse, amarira shosho bamwikayi, gahinda, magorwa, humura jara kurora chikis. Ifatwa kandi sababyeyi.